amagambo tugiye kuganira uno munsi turaganira ku magambo avuga ku ijambo ryitwa imigisha cyangwa se umugisha. Abantu benshi kubera kudasobanukirwa imvugo za Bibiliya hagati y'itandukaniro ry'isezerano rya kera n'isezerano rishya, bituma abantu batamenya ubusobanuro bw'ijambo cyangwa se icyigisho cyangwa se imvugo Bibiliya yakoreshaga. Uyu mwanditsi w'igitabo cy'Abaheburayo mu gice cya mbere umurongo wa mbere ajya kwandikira Abaheburayo bari mu bihugu bitatanye hirya no hino, bari barahungiyemo cyangwa bari batuyemo mu Bugiriki no mu Buroma na mu mihingo y'isi. Yarabandikira ababwira ngo kera Imana yavuganiye natwe mu kanwa k'abasogokuruza bacu, ngo ariko uno munsi iravuganyirana natwe mu kanwa k'umwana wayo Yesu Kristo. Imvugo z'Imana ivugana n'abasogokuruza b'Abisirayeli ntabwo ari zo mvugo z'Imana ivugira muri Yesu Kristo, kuko mu gihe Imana yavuganaga n'abasogokuruza babo mu isezerano rya kera, isezerano rya kera ni ry'Abisirayeli. Ibyo nabivuze kenshi mu audio nagiye ntanga. Amahanga yari ariho kera yari amahanga ya gipagani adafite Imana, atazi n'Imana. Abo rero Imana yabwiraga icyo gihe ni ubwoko bw'Abisirayeli gusa, abasogokuruza babo, abo yagiranye isezerano nabo ku musozi Sinayi baha amategeko. Abanyamahanga ntago bari babirimo baturiye ibindi bihugu, uretse abanyamahanga bake bari barahisemo kubana n'ubwoko bw'Abayuda, ariko nabo bagahita bemera kugendera muri kondisiyo cyangwa se mu mategeko no mu migenzo n'umuco w'Abayuda. Ariko ibindi bihugu byari bituriye Isirayeli, Abamowabu, Abafilisitiya, Abamediyane, Abanyamaleki n'abandi bose n'Abamori, byari ibihugu bya gipagani. Ubwoko bwari buriho mu isezerano rya kera bwari buzwi n'Imana, bwitwa ko ari abana b'Imana, ishyanga ry'Imana barabisirayeli. Imana rivuganira mu kanwa kabo n'abasogokuruza babo, igirana isezerano n'abasogokuruza babo. Imana ibahaye amategeko muri iryo sezerano ryabonetse ku musozi wa Horebu, ubwo yabahaga amategeko 10 yayo ngo bayitondere. Hari kondisiyo yabahaye, kuko icyo gihe abasogokuruza gukiranuka baguheshwaga n'umuhate w'imbaraga zabo, bagombaga kumvira amategeko, bakishakamo gukiranuka ngo bumvire amategeko, kuko gukiranuka kw'Imana kwari kutaramanurwa. Gukiranuka kw'Imana kwabonetse mu isezerano rishya, turaza kubibona. Ariko mu Bisirayeli basogokuruza babo bakiranutse ku muhate w'imbaraga zabo, ku buryo na kamere zabo zabananiraga kubahiriza amategeko y'Imana. Mu gutegeka rero kwa 2:11 nusoma icyo gitabo ushaka uhere ku murongo wa mbere ukomeze, ariko reka twifashishe imirongo mike kuko ari inkuru ndende. Ku murongo wa 13, nimugira umwete wo kumvira amategeko yanjye mbategeka uno munsi, ngo mukunde Uwiteka Imana yanyu, muyikoreshereze imitima yanyu yose n'ubugingo bwanyu bwose. Nzavubira igihugu cyanyu imvura mu bihe bikwiriye, imvura y'umuhindo n'iy'itumba, kugira ngo musarure imyaka yanyu n'impeke na vino yanyu n'amavuta ya elayo yanyu. Kandi nzamereza amatungo yanyu ubwatsi mu nzuri zanyu, muzarya. Yego, vuba ko Imana iri kubaha kondisiyo yo kumvira amategeko. Muhage, mwirinde imitima yanyu itoshwa, mugateshuka mugakorera izindi mana, mukazikubita imbere, mukikongereza uburakari bw'Uwiteka, akaziba ijuru, akica imvura ubutaka ntibwere imyaka yabwo, mukarimbuka vuba, mukava mu gihugu cyiza Uwiteka abahaye. Ukomeje icyo gice nubwo ari kirekire ukageza ku murongo wa 26, Uwiteka arababwiye ngo dore uyu munsi mbashyize imbere umugisha n'umuvumo. Uwo mugisha muzawuhabwa nimwitondera amategeko y'Uwiteka Imana yanyu mbategeka uyu munsi. Uwo muvumo muzawuvumwa nimutumvira amategeko Uwiteka Imana yanyu ibahaye, mugateshuka inzira mbategeka uyu munsi, ngo muhindukirire izindi mana mutigeze kumenya. Imana ibashyizeho kondisiyo: kumvira amategeko, bagahabwa imigisha mu butaka, mu matungo, mu rubyaro rwabo, mu gihugu cyose, umutekano, amazi, imirima, ibyo borora, ibintu byose bikajyamo umugisha kuko bumviye amategeko.
ni condition. Baretse amategeko y'Uwiteka, basenza ibindi bigirwamana, maze bahisemo kwifatanya n'imana z'inyamahanga z'abapagani. Imana ibasezeranije umuvumo. No kuvuga ngo babo basogokuruza babo na mahitamo. Swat barahitamo kumvira amategeko, banyinyurane na kamere zibategeka kujya gukora ibyaha, cyangwa se barahitamo gukora iby'imitima n'imibiri yabo birarikiye, bareke amategeko y'Uwiteka bajye mu bigirwamana no mu migenzo y'igipagani. Umuvumo nawo baziyo. Imvugo z'Imana muri Ancien Testament, Imana abantu bo mu gihe cya Ancien Testament Bisirayeli bakiranukaga ku muhate w'imbaraga zabo. No kuvuga ngo ni dona ni mukore gutya nanjye Uwiteka ndakora gutya. Ariko mu isezerano rishya siko byakomeje. Mu isezerano rishya, isezerano rishya cyatumye ribaho nuko abantu batigeze babonekamo gukiranuka no kumvira Imana. Imana itamo guhindura amasezerano. Ibi simbitinda kuko mu yandi audio narabivuze. Ijambo ndi kwibandaho ubu ngubu ni ijambo ryitwa imigisha. Mu isezerano rishya kugororoka cyangwa se gukiranuka si umuhate w'umuntu, si imbaraga zawe ziguhesha gukiranuka. Uretse ko kuko abantu bamaze kuziba amatwi n'imitima, jusqu'à maintenant abantu bishakashakamo kumvira amategeko, barareba inyuguti za Bibiliya ngo ibintu biranditse ngo reka tubikurikize. Iyo uvuga ngo ibintu biranditse reka mbikurikize, uba uri mu kugororoka cyangwa se mu gukiranuka wishakashakamo wowe ubwawe. Uba uri muri bwa buzima bw'abasogokuruza b'Abisirayeli, uri kwishakashakamo uburyo wanezeza Imana ngo yemeze. Niyo mpamvu inyigisho nyinshi ziri hanze zibwira abantu ngo nibagerageze gukiranuka, bagerageze gukora ibi, abandi bagerageza gutanga ibyabo, abandi bagerageza ntako batagize kuko ntibaramenya gukiranuka kw'Imana. Aho rero niho hari ikibazo gikomeye. Rero nimba mu isezerano rya kera abantu baraheshwaga umugisha n'umuhate wabo, mu isezerano rishya suko bimeze. Mu isezerano rishya imigisha yose no gukiranuka kose byashyizwe mu muntu umwe, ari we Mana, n'umugabo witwa Yesu Kristo. Yesu niwe wazanye gukiranuka, ni nawe wazanye imigisha yose kuko Imana yabimuhaye byose ngo abitegeke. Ibyo turabibona Paulo arabitubwira mu gitabo cy'urwandiko yandikiye Abagalatiya. Mu Bagalatiya Paulo abivuga neza, igice cya 3 umurongo wa 20. Duhere mu Bagalatiya 3 umurongo wa 22 mbere yuko tujya muri iyo migisha yose Paulo ari butubwire no mu gitabo cy'Abaroma. Hano Paulo aragira ati, mbese ubwo bibaye bityo amategeko arwanya amasezerano y'Imana ntibikabeho, kuko iyo barabayeho amategeko abasha kubeshaho abantu, gukiranuka kuba kwaraheshejwe nayo. Ariko ibyanditswe bivuga yuko byose byakingiraniwe gutwarwa n'ibyaha kugira ngo abizera bahabwe ibyasezeranijwe babiyeshejwe no kwizera Yesu Kristo. Amategeko ntago yashoboye guhesha abantu gukiranuka ngo babeshweho nayo. Ariyo amategeko y'abasogokuruza y'isezerano rya kera byarabananiye. Imana irabikingirana kugira ngo ahubwo byose bitwarwe n'ibyaha, hanyuma abizera mu isezerano rishya baheshwe gukiranuka no kwizera Yesu Kristo. Gukiranuka rero ntago ubu ngubu kuva mu muhate w'umuntu no mu mbaraga z'umuntu. Niyo mpamvu Paulo avuga ngo nshobozwa byose na Kristo mu imbaraga. Kwizera nibyo biguhesha gukiranuka, kandi uko gukiranuka niko migisha, kandi iyo migisha izanwa na Yesu Kristo kuko byose byateranirijwe muri Yesu Kristo. Paulo yakongera akabihamya mu gitabo cy'Abefeso, urwandiko yandikiye Abefeso. Reka dusome mu Befeso uko imigisha yose iteranirijwe muri Yesu Kristo. Abefeso igice cya mbere, nidushaka duhere ku murongo wa 3. Imigisha y'Imana ibonerwa muri Yesu Kristo. Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ariyo na se ishimwe, kuko yaduhereye muri Kristo imigisha yose y'umwuka yo mwijuru. Ya migisha yo kugubwa neza, kurya, kubona amafaranga, kubona ubutunzi, kubona impano, kubona gukiranuka, ibintu byose Imana yarabiteruye ibishyira mu mwana wayo Yesu Kristo. Muri make Yesu niwe centrale w'ibintu byose. Icyo ukeneye cyose reba we. Ubutunzi buri muri we, icyubahiro kiri muri we, gukiranuka kuri muri we, ijuru riri muri we, kunesha kuri muri we, gutsinda abadayimoni kuri muri we, ingeso nziza ziri muri we, urukundo ruri muri we, kwihangana kuri muri we,
kwizera kuri muri Kristo, kunesha indwara, kunesha ubumuga, kunesha imibyimba yose, kunesha ibigeragezo, kunesha ibikurwanya, kunesha ubukene, byose Imana biteretse mu mwana wayo Yesu Kristo. Hano no Paul aravuga ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ariyo na se ishimwe kuko yaduhereye muri Kristo imigisha yose y'umwuka yo mwijuru. Ni bande babihawe? N'abatoranijwe. Ni bande babihawe? N'abumviye. Ni bande babihawe? N'ababihishuriwe. Ni bande babihawe? N'abaciye bugufi. Imigisha yose iri muri Yesu Kristo. Muko yadutoranije muri we isi itarare, mwumva n'ababitoranyirijwe kugira ngo tube abera tutariho umugayo imbere yayo, kuko yagambiriye kera kubw'urukundo rwayo ko duhinduka abana bayo. Numva n'ibintu byagambiriwe byari byarateguwe kuva kera isi itaranaremwa mu mugambi w'Imana, tubiheshejwe na Yesu Kristo kubw'ineza y'ubushake bwayo, kugira ngo ubuntu bwayo butagira akagero bushimwe ubwo yaduhereye mu mukunzi wayo. Niwe waduhesheje gucungurwa kubw'amaraso ye, ariko kubabarirwa ibicumuro byacu. Nta mugisha uruta kubabarirwa ibyaha, nta mugisha uruta kuba Imana itagucira urubanza, nta mugisha uruta kuba Imana nta condamnation igushyiraho kubw'uko wizeye umwana wayo Yesu Kristo. Ngiyo migisha. Mubanze mureke imigisha y'ibifatika imwe bahora babigisha samudiba bwa bwoko bw'abapasiteri b'ikiciro cya gatatu. Nababwiye ibyiciro bitatu by'abapasiteri, abambere n'abakabiri. Genda avuga abagatatu bahora bigisha prosperity, bakigisha amafaranga, bakaguha condition ngo kora gutya no ugira gutya nibwo Imana iguha ibyo ukeneye. Izo ni inyigisho zipfuye narabivuze. Imigisha yose yateranyirijwe muri Yesu Kristo ari yibifatika, n'imigisha y'ibidafatika tuyibonera muri Yesu Kristo iyo tumwizeye. Kubw'amaraso ye, ariko kubabarirwa ibicumuro byacu nk'uko ubutunzi bw'ubuntu bwayo buri. Uwo yadushagirishijeho bakatubera ubwenge bwose no kumenya, itumenyesheje ubwiru bw'ibyo ishaka kubw'ineza y'ubushake bwayo, ari byo yagambiriye kera, kandi kugira ngo ibihe nibisohora ibone uko iteraniriza ibintu byose muri Kristo, ari ibiri mu ijuru cyangwa ibiri mu isi. Imigisha murekane n'imigisha ya prosperity. Imana iguhaye imodoka, Imana iguhaye amafaranga, Imana igize gutya na gutya, kora gutya, tanga yangaya, nawe urabona ibyo ni binyoma. Imigisha y'ibintu byose ibifatika n'ibidafatika Imana bishyize mu mwana wayo. Umwana wayo abiguhera ubuntu. Ni igihe gusa peut-être uno munsi ushobora kuba uri muri souffrance, ibintu byawe bitagenda neza, ariko kwicisha bugufi ugasenga ukamutakira ukabimusaba, arabiguhera ubuntu. Nta condition yagucya gusabana umutima umenetse, wihana, utsindwa, uca bugufi. Ibintu byose rero byateranyirijwe muri Yesu Kristo. Ubu nta condition zindi Imana igushyiraho uretse kwizera umwana wayo, kugira ngo noneho uhabwe ubugingo buhoraho kandi n'ibifatika nabyo bihabwe. Kubw'uwo natwe twarazwe umurage, tubitoranirijwe kera nk'uko Imana yabigambiriye, ikora byose nk'uko ibishaka mu mutima wayo, ngo tube abo gushimisha ubwiza bwayo, twebwe abiringiye Kristo uhereye kera. Ni itsinda ry'abatoranijwe, nibo bagenewe iyo migisha. Rero niyo tuvuga imigisha, abantu bahita bareba imigisha bisi batunze, amamodoka, amazu, indege, amagorofa, patati patata, ibintu nk'ibyo bifatika. Ibyo ni byagahe gato. Niyo mpamvu Yesu yabitesheje agaciro avuga ngo byakumarira iki kunguka ibiri mu isi byose, ariko iherezo ugatakaza ubugingo bwawe muri Gehinomu. Yesu yongera agaragaza ku by'ubutunzi, aravuga ngo umutunzi n'umukene wa Lazaro. Lazaro rero agasabiriza wa mutunzi ufite byose uryanywa agahaga, ariko Lazaro apfuye ajya mu gikiriza cya Abrahamu. Umutunzi nawe apfuye amanuka mu kuzimu. None se ibyo mwita imigisha nimba bitakura abakire, ababosi, bitavana abaministre, abaprezida, abaherwe, abacuruzi ba mbere muri Gehinomu ngo bibazamure mu ijuru, n'imigisha nyabaki bafite? Umugisha wa mbere ni ukuba muri Kristo ukaragwa ubugingo buhoraho. Ibifatika byose urebesha amaso y'umubiri ni inyongera. Ibyo so mu ijuru arabiguha nk'uko n'abapagana bibaha. Nagahe gusa ko kububabazwa cyangwa unyujijwe mu bukene, ariko umenye ko yari destimani guteguriye nawe ukazabisogongeraho. Ariko imigisha ya nyayo no guhabwa ubugingo buhoraho no kubaho kwa Kristo muri wowe. 13 niwe namwe mwiringiye mumaze kumva ijambo ry'ukuri, ari ryo butumwa bwiza bw'agakiza kanyu,
kandi mumaze kwizera niwe wabashyiriyeho ikimenyetso ari cyo mwuka wera mwasezeranijwe. Imigisha no guhabwa umwuka wera. Apana umwuka wera wundi abantu baza bavuga ngo mpabwe umwuka wera mpanure mu ndimi mvuge mu ndimi hanyuma nkora ibi bimenyetso n'ibitangaza. Oya, umwuka wera bereyeho kuza kugufasha wowe wananiwe gukiranuka, akaguha gukiranuka kwa Kristo. Ahasigaye akaguhindura n'igikoresho cy'Imana, ukaba igikoresho cy'Imana. Abantu nibatizera ubuhamya baha kuri Kristo, noneho babona ibimenyetso n'ibitangaza bibemeza ko Kristo ari uri kugukoresha, ari muri wowe nawe uri muri we. Umugisha wa mbere mu masezerano duhabwa ni mwuka wera. Ibyo ndabivuga muri uru rwego. Yesu ajya gusezera abigishwa be, yabasezeye ababwira ko agiye kuzabazanira umufasha ari we mwuka wera, ariko abaha condition. Arababwira ngo ukunda ubugingo bwe azabubura, n'ubwanga ku bwanjye azabubona, kandi ushaka kunkurikira niyiyange. Noneho ba Petero bamaze iminsi bagendana nawe n'abigishwa, rimwe baramubaza bati, barabazanya bati, ese uyu mugabo ko dora tumukurikira kandi tukabona nta sarere nta bihemba duha buri kwezi, twararobaga, twatozaga imisoro mu masoko, twaragavuraga, abandi barababaji, abandi barabahinze, abandi mirimo itandukanye, bamukurikira babona ntacyo Yesu ari kubakorera. Nibwo batangiye kubidiskitaho. Petero niwe yari sharp, umuntu umwe zose watinyukaga Yesu cyane, akamubaza. Abaza Yesu ati, mwigisha, none se twaretse byose turagukurikira, finalma bizagenda bite? Ni nko kumubaza ati, sasa ibihembo byacu biri hehe? Kutaduha sarere, kutadupangira akantu. Yesu abwira ba Petero, arababwira ati, Petero, mwebwe mwaretse ibintu byose mukankurikira njyewe mu gihe nk'iki cyo guhindura ibintu byose ngo bibe bishyashya. Umuntu wese wasize umugore, agasiga abana, agasiga amasambu ye, agasiga se, agasiga na nyina kubw'izina ryanjye, akankurikira, nzamugororera, nzamukubira 100% ku isi, kandi nzamwongera n'ubugingo buhoraho. Ngabe amasezerano Yesu yahaye abemeye gusiga byose bakabitesha agaciro, bakamukurikira, bakamushakana umwete. Yabakubiye imigabane ibiri, iby'umubiri n'iby'umwuka. Mu by'ukuri igitangaje ni kimwe, Yesu asubira mu ijuru nta gifuka cy'amafaranga yagize abasigira, nta n'amasambu yabasigiye, nta n'imitungo y'inka n'intama n'ubushyo yabasigiye. Oya, yarigendeye. Ubundi bakagombye kumwishyuza bati, nose mzee kugiye ntacyo tubwiye, ntacyo duhaye, uragiye tu. Ariko Yesu yarazi ikintu agiye kubaha kiruta amafaranga, kiruta amasambu, kiruta ibintu byose. Zari imbaraga z'umwuka wera zigiye kuza. Biravuga ngo bateranye bari mu mwanya umwe basenga, binginga, biyirije, umwuka w'Imana arabamanukira. Umwuka wera aje, yari Imana ibamanukiye, izizanye imigabane ibiri. Umugabane wa mbere umwuka wera yabahaye ko ari ugukiranuka kwa Kristo muri bo. Umugabane wa kabiri Kristo yabahaye zari impano n'ibimenyetso n'ibitangaza bibahesha icyubahiro, bibakuza. Igikomerero yabahaye umwuka wera ategeka imitima y'abakire n'abasirikare n'ingabo n'abategetsi ba Roma n'abayuda baza ku birenge by'intumwa n'imitungo yabo. Intumwa ntizongeye gusonza ukundi, kuko bari bahawe igitegeka byose, igifite ubutware ku bintu byose. Iby'umubiri umwuka wera bufiteho ubutware, iby'umwuka umwuka wera bifiteho ubutware. Nibyo bahawe, barubahwa, babibikomerezwa, baba abantu bakomeye, nubwo batotejwe, nubwo bagize gute, ariko bagaragaye ko ari abantu batandukanye n'abanyedini. Abanyedini rero baba bafite ibifatika, ariko nta mpano z'umwuka wera, nta bwenge bw'umwuka wera, nta gukiranuka k'umwuka wera. Ariko itorero ryo riba rifite imigabane yose, riba rifite ubwenge buva ku Mana, riba rifite no gukiranuka kuva ku Mana, kandi itorero rihabwa n'ibifatika by'umubiri byo gutunga itorero kugira ngo itorero ridatukisha izina rya Yesu, ridasabiriza. Niyo mpamvu rero babigisha mujya mubona baza mu biterane, mu bikorane, bagatangira kubwiriza, bagasaba n'amafaranga, bagatanga n'amamverope, bakabisha abantu ngo barabasabira imigisha. Si abakozi b'Imana. Umukozi w'Imana agomba kugenda yikwije, nta n'impamvu yo kugenda usaba amatike, nta n'impamvu yo kugenda usaba amafundraising, nta mpamvu nimwe yo gusabiriza. Iyo usabirije ubutukishije izina rya Yesu.
umukozi w'Imana nyawe agomba kuza kubwiriza yikwije, yibitseho itike yiwe ku mufuka, yibitseho impamba yiwe ku mufuka, wakavuga Kristo n'ubutumwa yamuhaye pointre. Ahasigaye ibyo kuba mushaka mwebwe kumufasha ni uburenganzira bwanyu, n'ubushake bwanyu. Ushatse yagenda akamupfumbatisha ibyo 5 cyangwa se ayo madolari 100 cyangwa ibyo ni uburenganzira bwawe, ariko umukozi w'Imana icyo ashinzwe ni uguhamya Kristo n'itike. Nimba ari bugende n'amaguru, nimba ari bugire gute, ibyo umwami arabimushugurikira kuko ne yamutumye. Abatatumwe na Yesu rero nibo bamara kubwiriza bagahamagara abantu bakagoreka ibya Yesu ngo nimuze tubakorere deliverance, ab'ibihumbi 10, ab'ibihumbi 5, ab'ibihumbi 20, amanvelope agasirikira. Ibyo ngibyo ntabwo ari abakozi ba Kristo. Abo babita abakozi ba estoma, n'abakozi bigifu, n'abakozi binda zabo. Narabavuze muri audio kandi nzongera mbavuge, mutumishi wa Mungu, mukozi w'Imana wa nyawe agomba kugenda yikwije muri byose nka Paulo. Kubijyanye n'iyo mpano rero y'umigisha twahawe muri Kristo Yesu, imigisha yose yo mu mwuka, hano Paulo akabivuga mu Efeso 2:8 ati mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera, ntibyavuye kuri mwe ahubwo ni impano y'Imana, ntibyavuye no ku mirimo kugira ngo hatagira umuntu wirarira, kuko turabo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu, iyi Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo. Abana b'itorero bamenywe kera, batoranijwe, Imana ibaha gukiranuka kwayo n'impano y'umwuka wera ubashoboza. Abana b'idini bo suko, abana b'idini bishakashakamo gukiranuka, bahora bashaka kubahiriza amategeko, bahora bakora ibyo babategetse abantu, bayobora, ntago bakora ibyo umwuka wera bategetse, ku mwuka wera ntibamufite. Rero iyi mpano mwuka wera yatanze muri Kristo Yesu y'ubuntu, tukongera tukayibona mu gitabo cy'Abaroma. Mu gitabo cy'Abaroma, Abaroma, urwandiko rw'Abaroma igice cya 3, turebe uko Paulo abivugaho. Nukuri uyu mwanditsi ndamukunda Paulo kuko yahishuye ibintu by'umwuka gusa kandi bifite umumaro. Nagukundisha kujya usoma inzandiko za Paulo. 3:21 ariko noneho hariho gukiranuka kw'Imana kwahishuwe kudaheshwa n'amategeko, nubwo amategeko n'ibyahanuwe ari byo biguhamya. Niko gukiranuka kw'Imana bizeye bose baheshwa no kwizera Yesu Kristo, ari ntatandukanyiro kuko bose bakoze ibyaha ntibacikira ubwiza bw'Imana, ahubwo batsindishirizwa n'ubuntu bwayo bibahereye ubusa kubwo gucungurwa kubonerwa muri Yesu Kristo. Ni ugukiranuka kwari guhishwe kw'Imana kwabayeho, isi itararemwa kwari kuriho. Imana iguhishura ikuzana muri Yesu Kristo. Yesu aza mu isi aje kukuzana. Akuzaniye bande? Akuzaniye abatoranijwe, akuzaniye abazamwizera, akuzaniye abazamwumvira, akuzaniye abari mu gitabo cy'ubugingo. Abaha uko gukiranuka. Abo rero iyo bari muri uko gukiranuka ntago baba bakirwana n'intambara za kamere z'ibyaha, kuko bahawe imigisha ivuye mu ijuru, imigisha y'umwuka, imigisha yateguwe kera, imigisha ishwijwe muri Yesu. Yesu yabajemo azanana na byose n'iby'umubiri n'iby'umwuka akabibaha. Abana b'idini rero iyo migisha ntibayizi. Bo imigisha bazi nuko hari icyo bagomba gukora ngo n'Imana igikore, nuko bagomba kubahiriza amategeko babategeka kugira ngo nabo bahabwe ibyo bifuza. Niyo mpamvu bavuga ngo bajya mu gitabo cya Maraki nimutange kimwe mwaranyimye, nimuzane kimwe mu 10 murebe ko ntabagomorera imigisha. Ibyo byabwirwaga abayuda bafite gukiranuka, bishakashakamo gukiranuka ko kumvira amategeko. Ibyo birangirana n'igihe cya Yohana Umubatiza. Imigisha yose nkuko nabibasomeye yashyizwe muri Yesu Kristo. Abantu ntibamenye ukuntu amategeko yahindutse na Ancien Testament yahinduwe. Reka tubirebe neza. Hano muri Matayo 19:27 maze Petero aramubaza ati, dore twebwe ko twasize byose tukagukurikira, none se tuzamera dute? Umurongo abantu b'abanyedini badashobora gutahura, abantu bose bari muri kamere no mu mategeko y'amadini n'amategeko ya Mose, y'umurongo ntibashobora kuwushikira, urabagora, ntibashobora kuwumva. Yesu arabasubiza ati, ndababwira ukuri yuko mwebwe abankurikiye mu gihe cyo guhindura byose ngo bibe bishya, ubwo umwana w'umuntu azicara ku ntebe y'icyubahiro cye, namwe muzicara ku ntebe 12 mukiri imiryango 12 y'Abisirayeli imanza. Umuntu wese wasize urugo cyangwa bene se cyangwa bashiki be cyangwa se cyangwa nyina
cyangwa abana cyangwa amasambu kubw'izina ryanjye azabwa ibi biruta inshuro 100 kandi azaragwa n'ubugingo buhoraho. Ijambo nashaka kubabwira cyane ni riri kuri 28. Yesu arabasubiza ati ndababwira ukuri yuko mwebwe abankurikiye mu gihe cyo guhindura byose ngo bibe bishya. Yesu yahinduye ibintu byo mu isezerano rya kera, ahindura amategeko, ahindura isezerano, ahindura imitima y'abantu, ahindura iby'ikuzimu, ahindura ibintu byose biravugururwa biba bishya. Ariko abantu banze kwemera uko guhindura kw'iwe ibintu ngo abigire bishya, bahisemo kuguma mu bya kera bishaje, ibishashya barabyanga. Ibishashya rero bibikiwe itorero, bibikiwe abatoranijwe. Nibyo bitanga ubugingo, nibyo bitanga gukiranuka, nibyo bitanga umwuka wera, nibyo bitanga ingabire, impano, nibyo bitanga imbuto, nibyo bitanga gusenga ukumvirwa, nibyo bizana amasezerano. Ibi abari mu bishya nibo babona Imana, ariko abari mu bishaje bakomeza kuba bashaje nkuko nabyo bishaje. Rero icyo twavugaga ku migisha yose yo mu mwuka. Imigisha ntago ari ibi bifatika, iyo ngiyo yasezeranijwe abantu bose ku isi, abibubaha Imana n'abatubaha, abagome n'abagambanyi, abicanyi n'abasambanyi. Ibifatika biboneka byagenewe bose, kuko ivubira imvura ababi n'abeza, nta condition, nta cyari cyo cyose bashyizeho, nta gitugu. Ariko imigisha Imana izi si yibifatika. Imigisha Imana ireba niyo muri Kristo Yesu, kubaho mu gukiranuka kwe no mu mbuto ze no mu bwiza bwe no mu kugendana nawe, noneho ukaragwa n'ubugingo buhoraho. Rero iyo niyo migisha. Inyigisho zibahata amategeko, zikabahata amakondisiyo, rwose nakubwira ngo senga Imana ikuvugurure, iyongere igushiremo ubugingo bushya, ikwiyereke. Kuko hari igihe wibwira ngo urakijijwe kandi udakijijwe, ukibwira ngo ujya mu ijuru kandi ujya mu kurimbuka. Kuko ubutwikiriwe n'igitwikirizo n'inyegamo byo mu isezerano rya kera. Reka ndangirize ku bijyanye n'iyi nyegamo. Iyi nyegamo itwikiriye abantu, ntabwo abantu bajya bayumva ngo bayisobanukirwe. Abantu benshi badashobora gusobanukirwa isezerano rya kera ko ritwigisha kwizera. Abaribayemo badukangurira kubigiraho icyo bita kwizera. Kandi abantu baririmo badasobanukirwa yuko ari ubuhanuzi bwavugaga isezerano rishya, ari rya Kristo tugomba kubamo, kandi akari bwo buntu tugomba kwakira. Dore ikibazo bagira bahura nacyo. Abikorinto ba 2:3 duhere ku murongo wa mbere. Mbese noneho dutangiye kongera kwiyogeza, cyangwa dukwiriye inzandiko zo kutwogeza mwandikiwe, cyangwa zanditswe namwe nk'uko abandi bamwe bajya bazishaka? Nimwe rwandiko rwacu rwanditswe mu mitima yacu, urwo abantu bose bamenya bakarusoma, kandi koko biragaragara ko muri urwo rwandiko rwa Kristo rwanditswe natwe, rutandikishijwe wino, ahubwo rwandikishijwe umwuka w'Imana ihoraho, rutanditswe ku bisate by'amabuye, ahubwo rwanditswe ku by'inyama, ari byo mitima yacu. Bobo ntago bari bakiri mu nyuguti, ahubwo imirimo y'abizera n'imbuto z'umwuka wera zabagaragaragamo nizo zari urwandiko, nizo zari zandiko zabo zari zanditswe ku mitima y'intumwa. Ntago bari bakireba inyuguti. Ibyo nibyo byiringiro twiringira Imana ku bwa Kristo, suko twihagije ubwacu ngo dutekereze ikintu cyose nkaho ari twe cyaturutseho, ahubwo tubashishwa n'Imana niyo yatubashishije kuba ababwiriza b'isezerano rishya. Ntago babwirizaga isezerano rya kera, bari bararisobanukiwe ko ari ubuhanuzi bwavugaga irya Kristo. Bo babwirizaga isezerano rishya. Aravuze ngo batarabe inyuguti, ahubwo n'ab'umwuka, kuko inyuguti yicisha naho umwuka uhesha ubugingo. Inyuguti yicisha ni Ancien Testament abantu bajya gushakiramo gukiranuka. None umwuka utanga ubugingo ni isezerano rishya rya Kristo Yesu. 7. Nuko rero nimba imitegekere y'urupfu yanditswe igaharaturwa ku mabuye, yarahawe ubwiza n'icyubahiro, bigatuma Abisirayeli badashobora kwihanganira gutumbira mu maso ha Mose kubwo kurabagirana ko mu maso he, kandi kwaruka umwanya muto gusa kugashira. Naswe imitegekere y'umwuka ntizarushaho kugira ubwiza n'icyubahiro. Pawulo atangiye kugaragaza imitegekere y'isezerano rishya. Nimba imitegekere yategeraga gucirwaho iteka yarahawe ubwiza, iyo ni iya mbere, isezerano rya kera. Naswe imitegekere itera gukiranuka, isezerano rishya. Kuko ubwiza bwa ya yindi ya mbere
butagisa nk'ari ubwiza kuko bwamazweho n'ubwiza buhebuje bw'iyaje hanyuma. Ubwiza bw'isezerano rishya nibwo bwaje bukuraho ubwiza bw'isezerano rya mbere kuko ryari ryarashaje ryahindutse. Nuko rero nimba ubwiza bw'imitegekere ya mbere bwarahindutse ubusa, urumva ko imitegekere ya mbere y'isezerano y'amategeko y'inyuguti yahindutse ubusa. Kubw'ubwiza bw'iyaje ya kabiri, Nouveau Testament, none wigumaho niza rushaho cyane kugira ubwiza, Nouveau Testament ya Kristo y'ubuntu. Nuko ubwo dufite ibyo byiringiro tuvuga dushize amanga cyane, ntitumeze nka Mose watwikiraga mu maso he kugira ngo Abisirayeli batareba iherezo rya bwa bwiza bwe uko bwamushiragaho, Ancien Testament. Ariko imitima yabo yarahumye ndetse kugeza na bugingo n'ubu jusqu'à maintenant abantu bari mu isezerano rya kera barahumye. Iyo isezerano rya kera risomwa, cya gitwikirizo kiba kigitwikiriye imitima yabo, ntibamenye ko cyakuweho na Kristo. Ahubwo kugeza na n'ubu ibya Mose iyo bisomwa, iyo nyegamo ihora ku mitima yabo. Nyamara iyo umuntu ahindukiriye umwami, iyo nyegamo ikurwaho. Nuko rero umwami niwe mwuka, kandi aho umwuka w'umwami ari niho haba umudendezo. Ariko twebwe twese ubwo tureba ubwiza bw'umwami tubureba nko mu ndorerwamo, mu maso hacu hadatwikiriye, duhindurirwa gusa nawe, tugahabwa ubwiza buruta ubundi kuba bwiza kubw'umwami w'umwuka ari we Yesu Kristo. Umuntu wese ujya gushakira gukiranuka mu nyuguti ngo biranditse ngo ngomba gukurikiza Bibiliya, uburi mu nyuguti, ubufite igitwikirizo, uburi mu nyegamo, nguko gutsikamirwa gutuma abantu basenga ntibasubizwe ibyo basaba, ntibisubizwe ubuzima bwabo ntibuhinduke, nuko bari mu nyegamo batwikiriwe mu maso mu mitima yabo. Isezerano rya kera ndongeye mbivuge ni ubuhanuzi bwavugaga kuza kwa Kristo, butubwira uwo mugabo uzazana gukiranuka, akazana ubuntu n'imbabazi n'imbaraga, ibintu byose bigateranyirizwa muri we. Rero reba we, umureba rero aca bugufa akagaragaza ko byamunaniye ashaka ubufasha. Ubu butumwa mwabugezwagaho na Pasteur Bahati Laurent mu gihugu cy'Ubuholande. Telefone ni ya yindi guteranya 31 Umwami Yesu abampera umugisha kandi abane namwe mwese. Navugaga kubijyanye n'imigisha yose kwiteranyirijwe muri Yesu. Iyo migisha yindi abantu bahimba ni y'ubwesukuro, yo gushaka indamu n'icyubahiro no kwemerwa n'abantu. Imana ibane namwe. Imana ibane namwe. Imana ibane namwe. Imana ibane namwe.